like nk'abagabo tubana nabo umunsi ku wundi mu rugo sibyo abagomba gutanga iyo time je ndibuka hari igihe hari ahantu nigeze kujya barambwiye ngo twagira tukora tukabasa nk'aho uri umwana ako ariko tukatubwira ko ufite umwana tukareba ibikanzu wambaye tukibaza noneho ngiye nkimara kubyara narwaye amabere hansa mvuze induru mba niho hantu nzi mu buzima nariye cyane niho bamwe ibiro byagiye biva muraho neza twongeye kuba ikaze kuri chatroom aho musanga ibiganiro by'ukuri kandi byubaka niba uri mushyashya turagusanga ubanze upozinge gato ukore subscribe urayikinge ushenge ku nshuti zawe kandi no muri comment tubwire ko nabonye ibiganiro byacu ndetse utubwire ikintu wifuza ko twazaganiraho ubutaha niba uri n'umusangwa ni karibu cyane na none turabakunda tuhora dusoma comment zanyu mbese mwumve ko bidukora ku mutima ikindi mushobora gukomeza kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo chatroom akarongo kwasigwa badusanga ku Instagram ndetse no kuri TikTok cyangwa se n'izacu ziri personal je ni kamikazi Viviane Olive Onzik muze naho dukomeze kandi kuko murabikora turabibona umunsi ku wundi n'abamaze kudufollowing aho hose mvuze murakoze cyane ikindi twongiyemo indi segment yitwa ibanga ryanjye hari igihe ushobora kuba ufite ikintu kibanga wabuze umuntu kibwira wabuze umuntu uribwira kuko ndubona inshuti cyangwa se abavandimwe utapfa kubisanzuraho kubibabwira twashyize iyo segment ushobora kutwandikira hasi muri description harimo nimero watwandikira kuri WhatsApp wakoreza voice note ndetse ushobora no kudusaba ukazaza kuri set ukadusharinga ari face to face gusa ntabwo tukwerekana duhisha isura yawe tukamera ugaragara inyuma gusa hari nabo nabonye batubwira ngo bishobose twazahindura ijwi turacyari kubyigaho ngo nitubona ko bizakunda nabyo twazabikora ariko twabishyizeho kugira ngo twese tubashe kuruhurana we kubika ikintu ngo kikugore cyangwa kikuremerere kandi dufite platform hano waza ukatuganiriza ndetse n'undi muntu bikaba byamufasha nibyo pe nanjye ndumva hari ukuntu nzaza nkakubwira ngo hari umuntu watwandikiye tuvuga ibanga rye kandi ari ryanjye cyangwa nawe ukaba wakoresha indi nimero ntazi ukanyandikira text nyine hari igihe umuntu aba ataraba ready gusa yumva bimuremereye yabivuga ariko akumva ataraba ready ko yaza nyine bigaragara ko ari buri kuvuga umeze neza se shikigari umeze neza vi amakuru se sha amakuru ni meza ndakomeye uyu munsi rero nashatse ko tuganiriza ababyeyi babyeyi hari igihe tujya tujya mu zindi topic utwo ngutwo tukadushyira ku ruhande ariko nayo ni part igize ubuzima bwacu kandi nini rero twifuje ko nayo twaganiraho hari ikintu bita postpartum depression niba mbivuze neza ni depression umuntu agira nyuma yo kubyara waba uyiziho cyane ubwa mbere ubyumvise ni ibinyabazungu okay umuntu nyine arayigira ariko ubu ngubu nibwo nyine kubera kwa kundi nyine uba warabonye amakuru ukabisoma buriya cya gihe niyo mpamvu nari imeze gutya ariko iyo irimo ntabyo ubuzi ntekereza ko abantu b'iki gihe bo nyine ari sawa cyane kuko ngo biki gihe wagira ngo ngende uwo muri rimwe ariko uko biri kose hari amakuru ubu ngubu ku buryo ushobora no kwibuka bimenya ko uyifite wowe wigeze uyigira se ya naregize aho gukira aho nge nibaza kuki ni urugero nk'abariya abantu batubyaza ba midwife n'abaki kuba bafite amakuru ubundi kuki batatubwira ati rero hari ukuntu ziyumva bitewe n'ikintu ugiyemo bwa mbere n'uwiyumva gutya it's normal nta kibazo nyine okay bakaduhaye amakuru nge nabonye bigisha bike cyane bishoboka hanze habaho n'amaklasi abantu batwite ujye ubona bahura bakaganira bakababwira bakagenda urwo rugendo ndetse n'abakibyara bajyayo bakonsereza y'abana bakaganira ese we bigenda gute se ntekereza ko kandi bagenda bazana n'abantu babyaye bakabaha amatestimoni twe turacyari ukuntu inyuma ariko biri kuza niba tuje tugakora ikiganiro hano umuntu w'umubyeyi wabyaye azacyumva nkange rero mbyara umwana wa mbere ntabwo nari nzi nibi
Okay, ntago nari nzi ibyari byo byukuri. Hari ukuntu byara bwa mbere ukumvugize nk'akantu ka ga pressure kavuga uyu mwana agiye kubaho kubera nje. Decisions zanjye zaba mbi zaba mbese bikagutera n'inyika akantu kako kavuga. Mama mbyara umwana wa mbere. Nkumva sinishimye kandi ubundi iyo byaye umwana wakaba ari nk'ibyishimo bije mu buzima bwawe. Suko nari mukunze, nari namukunze cyane cyane cyane. Ako nkahora numva nari happy. Numva sindi happy. Nje najyaga narira. Narira nkarira nkamureba arira nanjye nkarira. Yarize n'urugero yanze nko kuryama. Umva nkamufasha kuko tukarira. Nabona arababara noneho nyuma nyine kakivuka ndagasiramu noneho mana we noneho bisubira budovi ni ukuvuga ngo akararira urugero aho ngaho umubiri ukananirwa gusinzira bikanga so depression yo kwigira narayigize cyane noneho nawe usanga mva niho hantu nzi mu buzima nariye cyane niho bamwe ibiro byagiye biva niyo mpamvu twabaye gutya do ni depression yigende sheri narariye hari ukuntu nishyiragamo yuko ubona iyo ufite depression hari ikintu kikugira happy kubona nk'ibiryo byiza bitetse neza ukarya uba wumva nyine wishimye ka gahinda ugasa nk'aho kibagiye ukavuga numva ashaka iki ukakirya none icyo gihe urya cyane narariye ku rwego rwo hejuru so nyine nkabona nk'umwana wanjye ari mu gahinda nkabona meze nk'aho narimo kumukunda nkabona ntabwo ndi kumuha ibintu bihagije kumva ndi guilty naza nasanga yarize cyane nkabwo ndi mu mama ki utashobora kubuza umwana we ngo aceceke mana narayigize ahubwo na cyane kuburyo najyaga nanamutanga nk'umukozi muheke so nyuma rero nibwo naje kumenya ko yari depression kuko kugenda ukira usanga bya bintu bikora utaninuba iyo wayivuyemo ubundi mbere warananirwaga n'umubiri ukananirwa ugatangira kurakara buri muntu wese uri aho ngo ntiyagufashije ukarakarira umugabo wawe kandi yiriwe mu kazi nawe ananiwe ukumva wirirwaga warakariye guhera ku mukozi kugera ku bantu mubana muri rusange kubona ntabwo bari kukwitaho nk'uko ubishaka kandi nshya bagerageje babikoze ku wa kabiri se cyangwa ku wa kabiri bamaze kuba pro ku wa kabiri rero nayo imaze kuba pro ntabwo byankozeho cyane nko ku wa mbere ntabwo byankozeho cyane nko ku wa mbere kandi none icyo gihe nari maze no kubisobanukirwa nkavuga Oliver ryama hari n'ukuntu bano bantu umuntu yaragusuraga ugejeje igihe cyo gusinzira ukumva wayo umwana yaryamye ukumva ngo vingaje kugusura niba wari ugiye gusinziraho kandi ubwo waraye wicaye so ku mwana wa kabiri abaye kugenda se ngo bategereje ko umwana akanguka bakamufata aha rero ku mwana wa kabiri nari naramenye guhakana nahita mbwira ngo mushutenge ko ngashanguje kuze mugashira imbabarira naraye nasinziriye neza umwana araryamye mbabarira nanjye mba ngiye kuruhuka aya masaha so rwaho ku mwana wa kabiri byaranyorohera kuko nabaga mbizi sinanize umubiri wanjye yasinzira nari nkasinzira kaza kubyukira rimwe ahubwo kuwa mbere ho sinaryamaga wasanga ndi mu bashyitsi ngo runaka yaje noneho wari wabyara ukibyara b'abashyitsi baza buri kanya ngo kuguhemba ngo kugira gute ariko numvaga mbanze mu buzima bw'abo bantu bashaka numva nabibwira abantu yego iyo umuntu yabyaye dushaka kujya kumusura ariko reka tubihe igihe nta gihe utahembera umuntu by the way niyo umwana yari afite amezi atanu wamuhemba urindire umwana yegere hejuru bari kujya kumuhemba kuko iminsi ya mbere umva aba ari safi utangira kumva abantu utanabakunze hari nawe ushaka kubitaho ukumva ubaye ubabandi kandi ukumva nyine oya nta nubwo no gushaka kubitaho ahubwo uzi ko ugera aho abantu bose ukabarakarira ko nkabareba bajyayo ugasanga umuntu kumutura umushiha ntazi ibyari byo biba biri nanjye rero urebye narayigize gusa nanjye sinari nzi ko ariyo ntabwo nari nzi ko ariyo njye ntekereza ko hari changes nyinshi zibereye icyarimwe ni ubwa mbere ndi mu rugo
urumva byonyine ufite ako kantu ka shame no kwikandagira no kugira gute ku buryo na help udapfa kuyaka kubonye urumva umeze nk'uwigengesere mana we noneho ngiye nkimara kubyara narwaye amabere konsa mvuze induru ngerageza imiti ibaho nitabaho biranga noneho azamvuga ngiye bari bambwiye ngo umwana yari umubebe ngo yumva pain yawe umwana ntabwo ari kumva peni yanjye ibere yariretse navuga ngo si wabireka nyine sinonse amuha amata byagenda gutya akambwira ngo nshobora kurwara ibibyimba noneho ibibyimba nibyo biteye ubwoba kurusha ko yonka ariko nyine bwari uburwayi nagezeho nza no kubona imiti ndakira ariko narababaye ibaze nanjye narababaye kandi neza gake byari by'igihe gito yose bwa mbere babaze narwaye amabere kandi ngomba konsa ndara ijoro ntabimenyereye ufite cya gisebe umwana yarariraga nkahamagara mama kuri telefone ariko rimwe na rimwe nagiraga nyine icyo kintu kuvuga ati umwana ni uwanjye nyine si ngombwa ko mugora nkihangana nkabyuka ndagenda se wapi nkamuterura ukenda ugasara henda narababaye nkimara gukira neza mba mbonye akazi umwana afite amezi abiri n'igice avuga akazi ntabwo nareka kugakora ntarakora nkazajya musiga noneho gupampinga ngiye rwose amashereka nari mfite make naragenda nayigura ndicara hashira amasaha abiri bibero itaragiramo no hagati ndavuga none se izuzura ryari ku buryo mbona hagije kumusigira mbona ntabwo bishoboka ndavuze n'ibindi uzajya wonka nijoro ku manywa amata ukani imagine nijoro sinasinziraga ku manywa wiriwe mu kazi ku manywa nkajya mu kazi umva naragiye mba overwhelmed ngira umushiya abantu bose nkabashiyagura mwumva ubuzima bugarabise mwumva sinzi ibintu ndimo nkumva ameze nk'umusazi noneho kwiyitaho naragiye nkugurira ibintu by'ibikanzu biri bizari ntazi byari benshi ibintu bikumva noneho twaramaze kumenyerana barambwiye ngo twagira tukora tukabona asa nkaho uri umwana ariko tukatubwira ko ufite umwana tukareba ibikanzu wambaye tukibaza uyu muntu nta cyiciro wari urimo bikaba ese n'umwana ntabwo ari umwana bimeze gute ariko nari njabiriye nta gahunda yindi nagiraga inshuti naragenda zibagirwa kompiyuta ariko ntekereza ko no mu rugo hajyagamo akantu niyo najyaga muri gahunda nibuka ko hari mariyaje nigeze gutaha y'umushuti wanjye yesuwe natashye telefone itava ku gutwi ariko urabizi ko ari wo mwanya uba ubonye uri kumwe n'umwana none nabwo wagiye kandi ubwo ni nabwo bwa mbere nshobora kuba mvuye mu rugo asiko wenda nawe ntabwo aba abizi ntabwo aba azi n'ibintu umuntu ari kunyuramo ariko iyo time nkubwo yari ikenewe nari nkikeneye pe yo kugira nanjye umwanya wanjye wo guhura n'abantu wo kugenda kuko akazi sinari kukavuga ko nagakoraga iminsi yose ijoro ryose nkarara ku mwana na wikendi noneho nkamwirwaho nkanamuraraho nyine nkananirwa pe nkananirwa noneho nagezeho ngira kwibagirwa ibintu byose nkabyibagirwa noneho nko mu kazi wawe ukambwira ibintu wabimbaza ngasanga narabyibashiwe byari yote ariko sinari mbizi ko ari depresiyo nari nzi ko nyine ariko iyo wabyaye bigenda ko nyine uba overwhelmed n'iki byose ikindi ukiri naho ngaho like n'abagabo nk'abagabo tubana nabo umunsi ku wundi mu rugo si byo aba agomba gutanga iyo time njye ndibuka hari ahantu nigeze kujya iyo muri bredesha y'umushuti wanjye ndaza nsanga umwana yabananiye n'abasigiye amata nikamye urumva none ugasanga nk'umupatina mu bana yarakaye ukibaza se wowe nimba kunaniye iminota amasegonda abiri atatu ibaze ko ngewe muhorana kuvana mu gitondo kugera nijoro ntabwo yari azi neza yuko ukeneye nawe kujya hanze ukareba abo bantu ukanasekaho byibuze akoze kubyuka mu gitondo akazi ari uruhinja wogeje bibero wasohotse wamwogeje aryamyeho iminota ingahe uramwonyeje n'ibyo bintu urimo ntabindi so ntekereza yuko mujye mubohora abagore banyu niyo yamara iminota wenda ukamubarira cyangwa nawe ukasigaraho ukabana nawe ukamuruhura kumva yuko ari kumwe n'umuntu ni nacyo kintu cyica abantu
depression ukabura umuntu ukumva nawe urimo kuvuga ngo wari uri mu rugo sheri n'abari mu rugo umugabo wawe uramubura burundu kageze bibarahuye akamutera nk'iminota ibiri agahita agenda agasinzira ngira ngo kuko we njyewe njyewe niko mba mbitekereza simbizi icyanyicanga nuko nabaga numva ndi kuremerera undi muntu ariko uwo mwana ari uwawe namugusigira umwana akamurirana no kuvuna no mu masimu naguye atishinzwe umwana mwese ko ngira nange mbasha kumucecekesha nyine akubwira yuko wowe ufite ibere sinamucecekesha ntari muhaye cyane nese susu ko ushobora kugira akaza gusinza ubwo igitsina gabo simvuze bose bamwe bararambirwa urumva akabona hari guceceka wate bazo mwose ngi mu matarira dukina pe nana mwoze ariko narira nuwawe reka rero wenda tubanyuremo gake byihuse ibintu nyine biranga iyo depression ku buryo ubaye aka kanya iyo ufite wabasha kubimenya hari abo bigera kuri revo ikabije wenda ntekereza ko twebwe byari inoze isanzwe ariko hari umuntu bijya kuri revo ikabije uwo muntu twamugira inama yo gusikinga help kuko biba bikenewe icya mbere uhora wumva ubabaye ufite nyine iyo stress uhora wumva uri empty nyine urumva ibintu biraza bikakubana byinshi nk'uko wari ubivuze iyo umuntu yabyaye akaba ari moment iri joyful akabaye wishimira kuba ufite umubebe bimeze gute ariko yasedeye kumva wishimye ahubwo wumva ubabaye ufite agahinda wumva nyine ukomeza feeling nyine ufite iyo emptiness muri wowe aha ikindi utangira closing interest mu bintu hari nk'ibintu wabaga uraho ukunda wumva nyine nkunda iki muri makeup cyangwa mu n'izindi activities nkunda nujya nka byenda tubwira agashaka nkunda gutaha uko nkunda kandi kumwe n'inshuti zanjye habaye ugatangira kuruzinga interest ukabyumva nk'amakuru y'ibihuha nk'ubu njyewe ntekereza ko inshuro nkeya umbonye ntafite lipstick icyo gihe lipstick nari narayibagiwe nambaraga ibyo bikanzu nisiga gikomeye ikindi apeti irahinduka nk'uko bivuze hari abarya cyane hari nabo igabanuka ndetse ukaba wanabyibuha cyangwa se ukananuka bizara umuntu iyo afite umubebe muto yananuka abandi hari uhita abyibuha kuko nyine hari ugira apeti cyane hari n'uyibura utwo ngiye nko kuri njyewe kuri iki cya apeti mwite nararyaga bya cyane cyane bidasanzwe noneho nyuma kubyara iradropinga ariko mu kudropinga ngomba konsa bakamatiriza ibiryo naryaga ibiryo nk'umwe imiti igikoma cyo nafungaga umwuka nkakinywa nk'uko unywa umuti apeti yari yarashize ariko ibiryo nahananutse se ibiryo byari itegeko ibya mu gitondo saa kumi n'imwe byo nabyukiragaho mana we barambitse ahubwo ati ubu ngiye kurya mwumva narira ihangane n'utarya urakuraho amashereka ihangane yaba we nkarya numva nyine ari egizame tu ikindi nari mvuzeho nari nakivuzeho hari ababura ibitotsi sha ni ukuri umuntu akaraye ijoro ryose areba hari abantu bateye gutyo kandi sinzi niba nawe warabimbwiye hari abantu nimba byutse kugira ngo azongere asinzire ni ikibazo gikomeye urahari n'ejo ego noneho ugasanga hari n'undi wunamyeho araryama ku buryo wagira ngo yapfuye se bigufata mu buryo butandukanye ugasanga hari nk'abo bantu yasinziriye yibagiwe umwana yanamuhaye n'umukozi amuha n'amata araryama akaryama kandi ishabo ngabo abantu bari nyine icyo nkubwira abantu bari ahawundi yabo batangira kubajaji yego umuntu ntabwo ari kwita ku mwana we ntabwo akunze umwana we kandi ugasanga afite icyo kibazo yagize nyine iyo depuresiyo iri gutuma agira ibitotsi bidasanzwe bingana gutyo yego agahora mwose akamutanga karyame cyangwa agasinzira karimuha gutya akavuga asinziriye yego ubona nyine ufite ibyo bimenyetso cyane ikindi ni ukumva umunaniro udasanzwe no kumva nyine umva uri lo uri hasi nta mbaraga ufite ntaki nimugoroba wumva unaniwe ku buryo ntiwakubwira ngo jyarira ku muhanda utagerayo urananirwa ukananirwa kongera ukananirwa rero nararindwaga ntafite n'igihe nzaruhukira
sunzagira aho mbone igende ubuke nzongera ndyame usko namaze umwaka nareba muvi narabyibagiwe kwicango ndi kureba muvi narabyibagiwe kuko niyo nabonaga iyo time natamvuye ka profit ndyame sinzi njya ndonjya kubona umwanya wo kuryama haryama none ari nkanga ukaryama noneho cyangwa nugira ikintu ugatangira kugira ya mama guilty ibintu bya inshingano zanjye kuzikora neza ugasa nyine utangiye kugira ya guilt yo kumva umwana we ntumwitaye uburyo buhagije ugatangira kwijajinga ugatangira kwibraminga ugatangira invest yanjye iyo ni depression yigenda ko nawe umubiri urananiwe ukeneye kuruhuka uzi ko anaryamaga wo guca wakumva umwana ari amaze n'iminota arize kuvuga ku mpande ndi mama ki uriya mwana ninjye wamuzanye kuri iyi si ubu ndyamye hano nkurikiye kandi umubiri wawe urananiwe urabyumva mu mubiri wawe kunaniwe so ukatangira kugira kaka mam guilt nyine kugira ngo yaba ari depression ikindi birakugora gufata icyemezo urumva nyine uba ufite ibintu byinshi pero overwhelmed kuko ubwira ngo bigende gutya ngo tugire gutya ugasanga umugani nkaho muba muri kumwe n'abagabo atangiye kuzana mu maproje ngo dukore ibi dukore shoti nta kindi kintu ndi gutekereza uretse biriya ruhinja shareka ikintu naje kubona depression is real hari ukuntu abantu babiciye amazi wanaganiriza umuntu arabwira ngo shaje nibyo muba mwigirisha cyangwa akakubwira ngo niko bigenda kandi ntumenye ko hari uwo nyine byarenze ntabwo twese tuteye kimwe ntabwo twakira ibintu kimwe rero ntabwo ushobora gusubiza umuntu ngo niko bigenda ahubwo byibura muhe tips zice yakora kugira ngo bimworohereze none ikindi hari n'abarwara kubera kudasinzira kubera kutaruhuka ugasanga ahora afite umutwe ugasanga ahora ababara umugongo barabonda baramubaze kubera gukora izo muvuma ugasanga nyine arababara nta ntiyigeze aruhuka mu by'ukuri ugasanga umuntu yarwaye umutwe baramwandikira ngo genda ujye kwivuza amaso akajya mu maso bati ni amaso urwaye agaca muri za emerayi akava kandi akeneye umwanya kandi n'abantu tubana umunsi ku wundi pe ujye uba uwo muntu hasi ikindi rero iyo byamaze kugera hejuru cyane hari abatekereza kuba self harm kuba yakigirira nabi cyangwa se yagira nabi uwo mwana hari nk'abantu uzi kese z'abantu babyara bagata abana uziko kenshi aba yahise agira iyo depresiyo nyine hari iba iri siviya igeze ku rwego rwo hejuru ku buryo ata wa mwana yumva atabishoboye akamuta yamutwise amezi icyenda yamubyaye ariko yahise amuta yumva nyine abaye ari byinshi ahubwo ati ibi ntabyo nzashobora hari ababaniga cyane arimo kumwoza akamuniga cyangwa agashaka kumurohamisha mu mazi nyine hari uwo biba siviya agatangira kumva ibibazo byose afite ni uwo mwana uri kubimutera uwo mwana avuye mu nzira ibibazo afite byashira cyangwa se we akumva biramunaniye we ati giving up we akaba yakiyahura cyangwa yakigira nabi kuko yumva byamunaniye uwo ni uwo nyine yabaye siviya umva waba akeneye na help nyine y'abaganga kandi ikindi noneho reka twige no kujya kubonana n'abaganga usko ibintu tujya tubyitaho cyangwa tureke kuvuga ngo n'iby'abazungu mu mitetu kandi twita kurwara kubabara hano ngo sinzi ko ukajya kwa muganga mureke twivuze amarangamutima yacu arapfa cyane si byo kandi uba ukeneye umuntu uyasana ari we muganga uragenda ukamuganira ukaruhuka akanakubwira n'uburyo ibyo bintu wabyitwaramo akavuga ko utari wenyine uziko sometimes dukeneye ayo magambo ntabwo uri wenyine abamama bose babyaye bibabaho ukavuga atse kumbona nanga umwana wanjye akavuga oya gerageza ukundi umwana wawe nibikurimo uzakira ugasanga ahora akuganiriza bya bintu birashira ikindi nabonye cyose nacyo navuzeho cyanambayeho usigara nta nshuti nta famiye nta muntu ushaka ariko reka nkubwire niba wenda wumvishe bino turi kuvuga ukumva bimwe na bimwe bifite mu bintu bike bishobora kugufasha ni ukugira umwanya wawe yego kandi n'abantu kuri muri kumwe n'abantu babyaye mubyumve ko umuntu akeneye umwanya we ushobora kujya muri masaje ushobora kujya muri sauna ushobora kujya muri ese uzi sitarabuze kujya muri salo
najyaga muri salo mfite stress nabwira nti nguhaye isaha sindi birenze isaha imwe rimwe banakora ibintu nkahaguka bitarangiye kubera iki stress yo kumva udashobora kumara amasaha ari hejuru yangaho utari kumwe n'umwana ariko umuntu muri kumwe cyangwa abantu ukeneye gusikinga help ku bantu bari around you family cyangwa se umupartner wawe bakagufasha umwana nawe ukagira iyo time itari ibyo wanaturika ikindi n'aba bantu baza ku kiriri wabyaye bakaza kukuba hafi uzikagira gutera stress bo ubwabo tukawose n'ibindi bintu bishaka ibyibi zane ibintu mwishyizemo ngo umuntu yari iki kintu ngo nibwo agira amashereka ibyo mubikura hari umuganga ageze abibabwira umuntu umva sheri bakakubuza kurya ikintu wumva ushaka ngo urarye igitoki ngo nicyo kizana n'amashereka n'isombe ntabwo yari birungu ugasanga umuntu yaje kugufasha ariko ari kuguha hard time ni uku kubyara bimera ubu sinshaka kumva nshaka akanyama nk'akarya cyangwa agafiriti mva ko isombe n'igikoma n'igitoki ibintu bihoraho kuvana mu gitondo nkahera mu gitondo n'igisombe n'igitoki saa sita nkanywa igitoki n'isombe kugeza sangapi so reka tujye twiyoroshye cya gitoki yaza kukirya za sombe yaza kuzirya ariko zivange n'ibindi kugira ngo agire apeti hari igihe usanga uwo muntu ibyo bintu agomba kurya ari nyine asanzwe adakunda ngiye nk'igikoma kugeza umva sinzi igihe narukira kunywa igikoma mu buzima bwanjye nagiye kubyara n'undi ntakunda igikoma noneho mbyaye barambwira ati byari indi byawe ugomba kubishyira ku ruhande ugomba kunywa igikoma uko byagenda kose amateremusi ebyiri ko nari mfite n'ikibazo cy'amashereka bakanshyiramo umuti ngo wongere amashereka nkanywa naricaga nkahoza igikoma menshi mpamuka mpamuka ibihe bizarangira igikoma cyangeza aha n'ubundi akiri ntibashobora no kukureka ngo basi umwe n'amata ashyushye ku bantu bayakunda oya pe ko nanjye nawe nsanzwe ntakunda igikoma basi iyo musayidira mukamana ka pirimusi nawe ni igikoma cy'ingera nibyo ngewe ntuba ari ibyo ngibyo mushobora kuza mukatubwira icyo mwumva twibagiwe ikindi wowe ushobora kuba uyirimo ntabwo uri wenyine ntibisanzwe ugerageze ushake nyine uwo mwanya wawe uvugisha abantu bari around you famiye cyangwa patina wawe ushake umwanya wawe kandi wumvishe binakomeje seeking a help ntabwo ari ikintu giteye isoni ntabwo ari ikintu kidasanzwe ni ibintu bisanzwe cyane mwakoze kubana natwe naho ubutaha bye.